Ukishinga bagushuka. Niba sura umuhungu ugashirira mu maraha, urasenya urwo wari gushinga, ugashengera utambaye. Ntumeho. Njye ubu mundeba ndatangaje, sindi umwe mba mbaruga, gusa iyo undeba bisa bityo. Nanjye ubwanjye ndashoberwa, mbona ndindiriye urusobe rw'ibidasiguye bisarika. Harya ngo nta nkuba ebyiri zihindira mu gicu kimwe? Niba ibi koko ari impamo, ubwo ndi igicu giciye agahigo, kuko iteka muri njye zesa numva. Ahubwo n'uwazivuze yavuze nkeya, kuko njye numva zinarenga muri njye iteka intambara iharota. Nakiyise ubutatu gusa bwahura na bumwe butagatifu, ugasanga ndateseka kurusha abasingiza abera byumvishe, ariko n'ubundi niko biri. Gusa sindi Imana, Umwana n'Umwuka Wera by'abera. Njye ndi mwiza, mubi n'umucamanza. Reka nijoro nirambike amabonabonuje mu mashuka, akajwi kanyongorera ubwo kati: "Se musore, kusetsa ubona ntacyo ubura koko?" Simbi Bahati yavuze Fatima utaha mu migina, Nyiraburyohe mu biziriko, n'abandi bazira ubwaro bwa bagufasha n'impamo. Shikura ishati uyishorere, ugende ushuneho nta shiti, sakindi zaba ibyara ikindi yasye. N'ubundi ntakurama kudapfa. Kakivuga katararenga, akandi kavugiramo kanga. Katuramenya uramenya udatusha, uwo ni umuhengeri uraroha, iryo ni ijanja riraraha, urwo ni urwara rurashara, ibyo si ibyishimo urashukwa. Wumva ayo majwi yose ni ayanjye, nayo nigira hari iryo ntari bwange. Ariko si cyo ntoye nicyo gitsinze, nicyo se cyakabaye gitsinda? Ni iki gitsinda, ni iki gitsindwa? Ni iki se cyakabaye gitsinda, ni iki cyakabaye gitsindwa? Muri uru rugamba rugamburuza benshi, turwana iteka ubudatuza. Burya nta joro ridacya, nyuma y'impaka z'ijoro zimbuza iteka kugoheka, igitondo kirashira kikaza. Ubwo mwicinya inama ntahari uwakora akarimo, maze nkazarura ikivamo. Nyirimo gutekereza ibyo, ako kajwi gatindi kanjujubya katanye kavuga ubudacutsa kati: "Uwakoze wese si mirenge, uwarunze wese ntiyagwije, uwagwije nawe ntiyatunze, uwatunze nibura yaratuye, gusa ntibyamubuza gusaza, agasaza kandi atarashima, agishumika umweka agashoka ibishanga ngo imigende agenge ejo izamutunga." Ah data, ntiyamenye ko ejo yavugaga hari uwo munsi, burya kandi ga yaguye, none nawe ngo urakora. Washinga, washinga. Uwicara uryame unogerwe rwose, abo bayatunze harimo ayawe. Tyaza ubwenge umutwe uwuteke n'ibyanga, kandi icumu rityaze inkota nayo rwubati rwanga, ugusabye umusanzu umusigaze, ngo ibi bisumba kwikunenga uhorana imijyogi imishiki uyese ejo bundi umwaka ugashira n'ukurikiye nturuhuke, ibiganza ukagira ngo biragenda, warora umugongo ukikanga umuheto ngo ngaho data urashaka ifeza. Masikini. Mu cyanzu cy'aho ntazi, gusa aho ariho hose ni muri njye, haturuka akandi kajwi kavuga karenga kati: "Waba umupfu, waba umupfu, nanjye ubwanjye unteye ipfunwe, ndumva kwica, kwiba no kurimbura ubihinduye intero nka Sekibi." Harya ngo ihame ry'isi ni irihe? Higa cyangwa uhigwe? Njye ndakubujije rubadukana inkubito, ndakubujije dutugu duto dukona ingwe, ndakubujije ubucunguzi ucubya icyasha, ndakubujije mwene Kanyarwanda, nkurahiye Alexis Kagame n'abandi, umurunga w'iminsi ni umurimo, umurunga w'iminsi si umunigo. Mbyumve ntyo ndaruca ndarumira, naho abambonye bati buriya umucunguzi ari yaratekereza ibyunguka byahise byokajya. Ijoro ndabona riguye, dore niriwe mu mpaka sinigeze ngoheka, yitaha nari no kwimanika, nicyo gihe cyo kuruhuka nyakundi. Maze ngo nirambike gato ntaratora n'agatotsi ka kanyagwa kagaruke. Kati ndapfuye n'impamo, ndumva ubushyuhe mu ngingo, Nyiragongo menya yongeye ikaruka cyangwa se ikaba iri hafi. Ndapfuye rwose nta gisibya, kandi mpfuye nk'uwiyahuye kuko niyimye ngo ndirinda, nyamara nararembuzwaga ubutitsa. Maze ngo mbyumve n'umuco wacuritswe kangucurukure, nimara ipfa rwose napfa nk'ikigwari, na kera nari gupfa nziza ibindi, ni nayo yasyegariwe. Ako kanya ijwi rituruka aho ntazi rize rivugiriza akamo riti kanguka kanguka kanguka, reka kurota ngo utane cyane, aho ntubona se ko ari umukambwe, aho ntubona ko ari ikibono, ngo none urashaka kwihaza, ndabona tutari kumwe unsiga cyane, icyakora kazaza kazaremera. Reka buzake isari yasumbye iseseme simba uwo mugwe mu byana, amatako atotobetse nyataha imitemeri ye nyitengure bitinde hasi hejuru ubudatuza kuri zeru futanu za nyiragokeye icyenzeni yose. Nibaza iby'uwo mugoko ndetse n'iby'uko guhunga kutageze no mu isa, hano inama zose nigiraga ariko ni nayo yayo nabaye icwende ni pata na rugi kila siku. Muswayirewe. Maze rero mubiri wanjye unyumve rwose ibyo nsigura, wanyumva neza cyangwa nabi, wateka ugutwi warurera, nta kimbuza kukubwira umwana w'umumera sinca hirya. Dore nagusengeye ubudasiba, ndagusiga ndakunogereza, ariko wanze kunyumvira, uko ndeba rero ubu nasizoye. Ndagukarabye mubiri wanjye, ndagukarabye njye mwene Munyagatanga, niba uri usinda genda usinde, niba wiba ugende wibe, niba usambana ubikore, ntacyo kwica wica uko ubishaka. Ntibizatera kabiri udatakamba, ngo nutera agatambwe utugufwa tugambe, ngo inzara ikwice usaba uwo wasahuye, kugeza upfuye nyagupfa, dore ko gupfa muri rusange upfa buri munsi. Idiot. Mubiri rero ukamwibutse uko wireba nturi nge, icyakora cyo urancumbikiye. Gusa nagukarabye sinisubira, roho yanjye irakeye rwose, dore wowe njya mbona upfa buri munsi, ariko njye nzabaho iteka ryose. Ndambiwe rero amayeri yawe, gusa unyumviye rwose nagukunda nk'uko byahoze ukiri mutoya. Mubiri, mubiri, mubiri wanjye kuki unzonga. Umucunguzi Leonard.